turi hano nk'abakozi bakora na Baptiste mu kazi ka buri munsi duhagarariye n'ubusanzwe itsinda ry'abantu bagari nubwo mubona tungana gutya n'ubu turashyitse ariko ntituri twese hari abandi basa nk'abitaruriye hano byabereye batabashije kuhagera ariko baratubwira bati turabizeye muri intumwa nziza muri intore nziza murahatugerera mutugereze iyi mpano kuri Baptiste twayimuteguriye nk'umuntu twakoranye kandi tuziho ubudakemwa mu mico no mu myifatire akaba umuntu w'umunyabigwi cyane kuko ni mutiganda iyi mpano rero ayakire we n'umugeni niyo twabateguriye nk'abantu dukorana I am a teacher. Kandi akuru akaba yigisha musaza wanjye akaba yabaye umunsi batanze amanota yabaye wa gatatu hamwe n'amanota 92 nanjye uza kuba nageze aha ngaha ndabishima Imana kuko ubundi niga bodi niga maranyondo kandi nabonye icyo kigo kubera Baptiste twamuteguriye impano njye n'umuryango wanjye wose njyewe na papa na mama twese twifatanye ngo tubashe gushimira Chante, on danse, on rentre, on chante une chanson. C'est fini. Merci beaucoup. À ma fille.